twagiranye ibiganiro n'abanyamakuru uyu munsi kwari ukugira ngo mbere na mbere abanyamakuru na Minisiteri ya Siporo nk'uko yabaye Minisiteri nshyashya ukwayo habeho kugira umurongo umwe wo kumva ko abanyamakuru na Minisiteri ari abafatanyabikorwa. Nka Minisiteri tubona abanyamakuru nk'abafatanyabikorwa ba mbere bazadufasha kumenyekanisha ibikorwa bya Minisiteri kugera ku Banyarwanda bose mu rwego rwa siporo muri rusange. Muri gahunda rero za Minisiteri cyangwa se nka priorities twavuga harimo ko harimo za gahunda zo za development ya siporo mu mashuri nk'uko byagiye bigarukwaho cyane cyane guhera mu mashuri abanza, mu mashuri yisumbuye kugera no mu mashuri makuru, ariho bizatworohera natwe kugira ngo dushobore kuba twabona abo bana bafite impano zidasanzwe cyangwa se dukundishe n'abana bakiri bato siporo noneho kugira ngo nibamara no gukura bazakomeze muri uwo murongo. Ikindi navuga ni ku bijyanye n'ibikorwa remezo kuzamura cyangwa se gukurikirana ibikorwa remezo yaba mu mashuri, yaba mu mirenge, yaba muri za mu turere hose mu Rwanda kugira ngo izo infrastructure aho zitari dushobore kuba twashaka abafatanyabikorwa badufasha kugeza ibikorwa remezo bijyanye na siporo mu turere cyangwa se kuri abo bana aho bari hose. Hari icyakomojweho cy'uko ahenshi hagiye hashyirwaho za hari ibibuga hagiye hajyaho ubwatsi kugira ngo ashobore gusa neza, ariko nanone twasanze ari kimwe mu mbogamizi tugomba guhagurukira mu bijyanye na infrastructure yaba mu mashuri, yaba mu turere hose mu Rwanda. Murakoze. Murakoze. Kwa minisita muri bashya ya minisiteri nishya hari byinshi muri rusange nko muri kubisobanura wenda imirongo migari, ariko se wenda mu gihe gito abantu bakwitega iki cyangwa kubona izi mpinduka, ni ibihe bibazo mwabonye bihari by'ingenzi wenda twabona yuko mugiye kubona ibisubizo cyangwa mugiye kujya kugira mu gihe kimwe? Ibibazo bihari wenda nakomozaho ni ibibazo bijyanye nk'uko mwagiye mubibona cyangwa mwagiye mubyumva abafatanyabikorwa bacu muri za federasiyo, muri za asosiyasiyo hari byinshi bitagiye bikorwa neza ariko tubona ko bikwiye guhinduka. Harimo nk'uko twagiye tubivuga gushakisha abafatanyabikorwa, hari benshi bashaka kuzamo mu bintu bijyanye na training, kuba twashobora gutraininga abo bantu bari muri za federasiyo cyangwa bayoboye za federasiyo. Abenshi bajyamo kubera ko baba babikunze, baba bakunze umukino runaka, ariko ugasanga mu bijyanye n'imiyoborere hari ibitagenda neza kubera ko apana kubera ko batabishaka cyangwa se batabifitiye ubushobozi kubera ko badafite ubushobozi in terms of capacity. Tukaba twumva rero henshi aho ngaho tuzahakosora, tuzagenda tubaha amahugurwa ajyanye n'uko bayobora za federasiyo cyangwa se za asosiyasiyo. Nkumva rero tugiye muri urwo rwego rwo gutanga za trainings cyangwa se gutanga izo capacity bizatworohera natwe. Ikindi twagiye tubona hari programme nziza nyinshi cyane yaba mu bafatanyabikorwa yaba natwe muri za minisiteri, ariko hakabura ikintu cyo gukurikirana cyangwa se cyo kugenzura cyangwa se cya monitoring kureba ko koko ibikorwa wihaye cyangwa se imirongo migari wihaye washoboye kuyigeraho. Ibyo nabyo tukumva ariho hantu tuzashyiramo imbaraga aho kugira ngo dushyireho gahunda, ariko ntitumenye niba izo gahunda zaragiye mu bikorwa cyangwa zarashyizwe mu bikorwa cyangwa se niba izo gahunda zarahuye n'izindi mbogamizi twakagombye gukosora mu mwanya muto aho kugira ngo dutegereze
igihe kirekire aho tuzabibonera.